So, umva. Wait a little bit. Vai, bebê. Giramos. Shira ubwenge mukanya kiturara twese twishimye hano. Sawa. Twishimira cyane inzego z'ubutabera zo mu Rwanda ndetse na leta y'u Rwanda kuba yashyizeho gahunda y'ubutabera ngubu, ariko nanone mbonera n'umwanya wo gushimira cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika kubera ko ubwo benshi bari batekereje cyangwa se baciye n'iteka ko ibintu byarangiye, yego yababajwe n'ibyabaye nk'umuntu ushyira iterambere ry'umwana w'umukobwa imbere, ariko mu bushishozi bwe mu bunararibonye bwe asoza avuga ko yifuza ko ubutabera bwakora akazi kabo. Imyaka 16 ntabwo yari guteye ubwoba? Biba biteye ubwoba of course, ariko iyo wizera igihugu cyawe, iyo wizera ubutabera bw'igihugu cyawe, iyo wizera igihugu cyawe muri rusange, ugera ako bakazamo ariko bikarangira nyine wumva ko byanga bikunda ukuri kuzakora. Ngene duhamagara umuntu amagara Priskid nyine twumva ibyishimo we afite nyine dufite amatsiko kumenya. Uraho neza Priskid? Wawe mufite amatsiko se? Oya we nyine we ari kwiyumva gute nyuma y'uko urukiko rufashe umwanzuro rukamurekura nyine baye umwere nyine we kwiyumva gute cyane iki kintu yarakumbuye kubona hanze. Urumva urukiko rwiyumva gute hanze aha? Kumva amatsiko yabaye umwere, wowe uzakora iki noneho nk'umuntu ufunze? Umva icyo cyihorere. Ubona yateguraga irushanwa rya Miss Rwanda, aza kufunga nyine hazamo ibibazo ibiki byose nyine afunze ari muri gereza, hari idea yaba yari cya gitekerezo nyine cyo kuba yakora izindi business. Ese azongera ategure Miss Rwanda ni iki kintu yungukiyemo nyine cyayahugiye mu kuburanisha nyine urubanza rwe ngo azarekurwe nyine neza. Kuriya nawe wari Miss mu rubanza ukaba warabaye umwere mu rukiko, ubwo hari ikindi kintu watekereje nko kuba wajya wenda ukora Miss Rwanda yo mu magereza, cyangwa gereza izajya ijya mu rukiko kugira ngo ukore business zo mu rubanza? Zana muko azasubira muri gereza gute kandi ariko nabwo umubaze nimba hari igitekerezo yaragize ari muri gereza. Niho nanjye niho naganisha.
Sawa, umva. Vai, bebê. Injiramos. Shiramo ubwenge mu kanya akiturara twese twishimye hano. Sawa.